APR izatsindwa 3-0. Numva ntibishoboka. Tuvuga bidashoboka kuko yari ikomeye, APR yari ikomeye. Kuko na 2-0 byari bike. Maranatha yagomba kurya nka bine cyangwa bitanu, kuko nuwo mutsinze bibiri, ariko imirabyo irabya, byaraswe ari ikintu byose. Bya bintu ngo ikipe wayitsinze uyirusha. Ndabyibuka dusanga De Gaulle, niwe waragiye imbere, yarashatse hoteli. Hoteli twagombaga kubanza gushyikiramo mbere yuko tugiye. Ubwo De Gaulle niwe Ikipe yari kuzakinira mu ntara ntabwo yakinaga i Lomé. De Gaulle yari SG. Yari SG wa APR kandi agenda mbere. Ubwo ni bibiri. 2-6 ngira ngo, cyangwa 2-6. 2-6, 2-7, sinibuka. Tujya ahantu twakiniye mu ntara ku gasitade gato. Wowe uvuye Lomé? Tuvuye i Lomé twese n'afande Alex twari kumwe. Afande Alex Kagame. Nta hantu APR yajyaga. Niwe wari uyoboye delegation. General Alex Kagame namukundaga cyane. Yabaga ari tayari, niba ari ikibari, niba ari uruhushya ari buhabwe. APR ntiyajyaga agenda yonyine. Ahubwo natunguwe muri iyi minsi ngo urabona general ngo ntiyagira aho ajya, niba ari uko abantu ari bashya muri APR, ngo urabona ngo erega ngo general hari igihe APR yagiye Tanzania. Richard bamwe Richard adafite atagiye. uruhushya, ntabwo Ngo yari nuko ari afite koroneri. uruhushya. Yego. Nanjye ubwanjye ahubwo byabaga bishobotse nabo ni Alex ntasigare. Afande tube turi kumwe, igitsure cye cyari hatari. Tujyayo, match irakinwa. Match gukinwa, ndabyibuka match igitangira, bya bindi abakinnyi bagongana gusa, umuhondo yabaga awuhaye umukinnyi wa APR, ibintu bisanzwe. Ndibuka ko Kabange witonda utaragiraga ikosa, wenda mbuyu wari kuvuga uti kubera ko ari umudefanseri mu migigirano yakoze ku mwataka. Kabange nta kosa yajyaga akora, yari umuhanga utsinda udakora ikosa, urikorerwa ahubwo. Ko kugira ngo umufate umugumane Bibaga ari ibindi bintu. Byabaga ari ibindi bindi. Abo ni abakinnyi Kadafi yari yarazanye. Boss Kadafi. Boss Kadafi niwe wamanuye izo mpanga azikuye muri Lupopo, kandi ziza muri APR ari intizanyo. Kumva abana batazi. Nyuma y'imyaka 2 Kumva abana APR kubongerera urabanza uza Lubumbashi. Bataza abo bakapo muri APR baba baramanuye abakinnyi nk'abo. Bitiranye. Ntabwo Lupopo yari Icyo gihe kwemerera. Kadafi yabaga muri APR za 2005. 2006. Yayibaga hafi. Yabaga hafi. Niwe wazanye izo mpanga. Niwe wazizaniraga. Kuzibona byari gushoboka none se Kadafi ko akorera muri Congo, yakoraga muri Congo, ni umwana wavukiye i Goma. Ufite amafaranga. Iringara ararizi. Igifaransa hano urusha abantu ntibabaza. Ngo niwe wazanye Niwe washoboraga rero gufata indege i Goma akajya Lubumbashi, Akareba abakinnyi. akavugana na Lupopo, turashaka aba bakinnyi b'impanga, kuko Lupopo yarageze muri kimwe cya kabiri cya CAF Champions League itozwa na Center wa Lupopo. Andi Futira Maguruwari. Andi Mufutira. Yazanye impanga, azana n'umutoza wa Lupopo. Ako gahigo ni aka Kadafi. Kadafi. Icyo gihe ndabyibuka Kabange yarasimbutse gutera umupira n'umutwe hejuru, umusifuzi amuha umuhondo. Agiye gutera umutwe. Akantu gato umuhondo, akantu gato umuhondo, akantu gato umuhondo. Ikipe arabanza yinyanyagizamo imihondo, abakinnyi bata umutwe. Ayica intege. Ayica intege. Urumva niba wabanje gutanga imihondo, ujya ukurikira n'imituku. Kuko yabikoze nkana buri akantu gato umuhondo, akantu gato umuhondo, ko nibuka ko Afande Alex yavuye muri tribune hejuru amanuka hasi, byabaye ngombwa ko amanuka hasi. Byamucanze. Byamucanze n'ibiki. Iyi ni match barabanje barabaho, nta kamera yemewe ku kibuga ifata amashusho. Bitazagera muri CAF. Biga twakinnye nk'abari mu kigo runaka. Hari icyo gihe n'isa yatoyoboraga CAF. Ntabwo nawe. Kamunyakameroni. Nta cyerekezo. Kuri giti nyinshi Umupira cyane. warapfuye. Sayato rwose. Umupira warapfuye. Nawe. Birangije ubwo, urumva iyo mihondo, igisigaye ni imituku. Yatanze imituku ibiri muri defense. Ya APR. Muri defense ya APR. Wakoze iki? Ndavuga ngo akantu gato. Niwe wibuka Ntabyo bahaye imituku kuvuga ni bande? Ntabyo kuvuga ngo umudefanse yarasunitse umwaka. Kuva mbayeho niwe wa mbere nabonye imisifuri itabaho. Umusifuzi yakomoka mu kihe gihugu? Yari umunya Yari Umwarabu? Kameruni, yari uwahe mu gihugu Cameroon kivuga ikora nyinshi cyane. Cote d'Ivoire ngira ngo Cote d'Ivoire. Yo munya Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire, Cameroon, Benin bona. Nyuma y'imituku ibiri nabwo bananirwa kubona igitego, APR tuzuye. Ibura abakinnyi babiri. Ibura abakinnyi babiri. Igitego barakibura. Na kimwe barakibura. Sinibuka neza, uri imyaka ishize ni myinshi, ubanza baratanze umutuku wa gatatu. Byananiranye, atanga penaliti. Ndibuka iwacu. Byarangiye APR ntiyakomeje gukina nyuma y'uko byanze nyine bya bintu Yabonye bidashoboka. umuntu arimo guforosa Yabonye bidashoboka. yo kuva mu bidashoboka. Mwavuye mu kibuga. Abakinnyi bavuye mu kibuga, byabaye ngombwa ko bava mu kibuga. Aratanga imituku, arasifura ibidashoboka, ni ukuvuga ngo araforosa ko uvamo. Donc bamuhaye mission. Bigomba kurangira Uko APR ivuye. byamera kose. APR igomba Uko kuvamo. byagenda. Kayina Murajyuma arimo kunyumva, twari kumwe. Uko byamera kose ikipe igomba kuvamo. None se ikipe yihaye imituku itatu, ni hahandi ntabwo ntutsinda, bake basigaye bakoze urukuta. Keretse wenda nawe ushyiramo n'intoki, birananira. Sinzi umukinnyi, ntibanamuteze rwose. Ikosa risa kuko na penalty yari yayibuze, baza ngo umupira awukuraho, ntabyo kuvuga ngo abone penalty. Ubanza baraje gutsinda igitego, ahubwo icya kabiri kirabura. Icya kabiri ubanza aribwo yatanze penalty. Induru nayo. Yinduru na birenze abakinnyi, nyuma bava mu kibuga. Ubwo birumvikana ikipe ibona forfait, dutega indege turitahira. Ibona forfait? Iyo nyine yateye Icya forfait APR kubera ko itsinda ariko ijya muri kimwe cya kangahe? APR yagombaga gukina na Etoile de Sahel mu gushaka kujya mu matsinda. Ariko itikina na Etoile de Sahel. Kuko APR buriya hari ikintu kimaze imyaka tutaramenya ibisobanuro byayo, ni uko APR inzira igenda mu matsinda igomba kuba irimo Umwarabu. Iragorana kuva kera. Ndakibuka pe icyo kintu, ko yikuramo Maranata Ariko ihita ijya kwa Etoile de yagomba kujya Sahel. muri Tunisia kwa Etoile de Sahel. Nayo yari ikomeye iri mu bihe byayo. Ntabwo iroroha Etoile, ahubwo ubu nibwo yasubiye inyuma. Ubu nibwo yasubiye inyuma ubu. Ariko Etoile de Esperance Sahel yo yaciyeho. hambere Etoile de Sahel niyo yari yabaga ari ikomeye umukandida cyane. utwara Champions League. Nicyo nibuka, Maranata sinibuka yari umuba APR. Etoile de Sahel. APR ngo bayahaye imituku ine. Yaba ine, urumva Bayahaye imituku ine reka, abakinnyi 11 Imituku ine. hasigayemo barindwi, harimo n'umuzamu, ngo ni batandatu APR n'umuzamu. nayo rero yagiye yibwa. N'umuzamu yarawuhawe. Umusifuzi ngo yari Umunyabenin. Kuko nibuka ko ahantu hogereza Umusifuzi yari Umubeninois. Yari Umunyabene. Nabo ni Abafrancophone. Hariya za Cotonou. Nibuka kugira ngo mbonerezo kogeza kuri telefone byansabye kujya ahantu nishingura ikirenge. Ihita igenda. Radiyo iravaho. Uri kuri CFM? Kuri CFM, kogeza kugira ngo mvuge ngo aha hantu nshobora guhamagara cyangwa bakampamagara, hari hirya y'izamu, hari hirya cyane. Icyo gihe umutoza yari Mufutira. Yari yanditse Mfutira Amagurwari. None se Kazu, iyo ureba icyo gihe ubwo Noneho 2005 bakoze n'ibara, urabona imikino ya CAF Champions League uburyo bayerekana. Urabona nyine kuri abazana amabendera nyine y'amakipe y'ibihugu amakipe agiye gukina, ngo bazanye ibendera rya leta ya kera no kutya-updatinga. Ngira ngo n'indirimbo yubahiriza igihugu ya kera. Ngo bazanye indirimbo. Biriya bihugu siko bisa nkaho biba mu yindi si. Ngo ni ibihugu bidateye imbere, ibendera Bidakurikirana. Rikari, ibendera rya leta ya kera n'indirimbo y'igihugu ya leta ya kera. Kera. Kutiya-updatinga. Biriya bihugu bya West Africa bibamo udushya rwose. Ngo Adebayor niwe wabakuye mu muhanda bawufunze. Uzi ko Adebayor koko yari yaje kureba match? Emmanuel Shey Adebayor. Afite imodoka ya Audi ngira ngo. Yes. Emmanuel Indage. kiriya gihe yaragiye. Yaje no kudusura kuri hoteli. Yari akomeye cyane. Guhumuriza APR. Yarakomeye cyane kiriya gihe. Akomeye cyane muri Arsenal, Sheyi Adebayor. Ariko Juma Kayinamura aribuka ibintu byose. Yaje no kuri hoteli. Juma ni ngombwa aribuka. Icyo gihe soze Madamu General Kabarebe twari kumwe, Madame Esperance. Mama twari Raisa. twajyanye Romeo, twari kumwe na mama Raisa. Mama Raisa. Na musaza we witwa nde, twari kumwe. Ibi byose byabaye ahari. Nuko mwari mufite support y'abantu nyine ba Icyo gihe APR yarakundwaga, ariko uzi ko APR nubwo tuvuga ngo ifite abafana, hari ikintu cyabuze muri APR, ikintu nakunda De Gaulle. De Gaulle icyo gihe yabaga yakodesha indege. Ku giti cye. I Rome. Oya, yakodesheje. Twagiye mu ndege isanzwe ya Ethiopia, ariko tujya Kinshasa APR yakodesha indege, tujya muri Angola Chartered flight. Muri Angola APR yakodesha indege. Ibyo bintu ntibikibaho, ngo urabona ngo ubuse ngo indege ni iyihe, ibi byo kuvuga ngo uzanyura, ngo muzanyura mu gihugu runaka, mugende mu ndege isanzwe y'abagenzi. Muvemo. De Gaulle hari akantu yakora kihariye. APR yagiye ikinirwa n'abagabo, igihe wumva nk'ayo mazina ari icyo gihe. Aha. Ese ubwo nyine wa mugani uvuze 11? 11. Babanzagamo APR. APR yamanuraga 11 icyo Nawe gihe. nakubwira y'ubu.